Utuma nyirya iyi phone. Umva bro, umva boss, wowe uri kwaye nakubaza gato se? Wambaza, nta kibazo. Ngwino nkubaze gato, nyegera niba bitakugoye. Amakuru se? Amakuru ni meza. Niwe bita Rutubugu se? Niwe bita Rutubugu? Ubu gusa ibyo ni Ese bro, ko nari mfite akaboro kari ku isoko mwana, kano gafuni kari ku isoko, ndi kukarya, nari nakubise nyine ndi kukarya, wandeberamo make se? Nuko nuvuga ngo wayizanye ari nini, waje uyirya. Abaturage ntabwo ubona ko iyi ngiyi ari phone ndi kugurisha? Ni phone iyi ngiyi uritaba ukavugana n'umuntu. Uvugana n'umuntu? Ehe, muravugana. Ongera ukoremo nka kwa kundi uhora ukozemo ndebe. Ehe, ukoramo gutya. Biriya bintu nduzi bisa amabara ameze kuriya ni ibiki? Iyi bayita keyboard itomati. Keyboard ikitomati ziriya bateka? Oya si ntabwo uri kubona ko ndi kwandika? Nturuzimo n'umwana Fabrice, uriya bamwita Fabrice. Ugashakamo amafaranga. Uriya wundi ninde? Uriya se twavugana? Iyi mwavugana. Gira tumubaze. Uriya. Niko sha. Oya, we mwavugana umuhamagaye, iyi ngiyi murahamagarana. Reka ngufungurire urebe. Urumva ubu gutya ndi kwandika, wabimenye ako si uzi kwandika? None se ko hari ijambo wakoresheje urimo uza ngo uri gushaka kuyirya? Nshaka kuyirya. Uramutse ushonje wayirya? Ubu nshaka kuyirya, ndi gushaka kuvuga kuyirya burya. Nshaka kuyirya. Dore aba baturage nzabagira uti kuyigurisha. Kuyigurisha ukagitanga bakaguha amafaranga. Ntabwo ari ukuyiruma, wowe wari uyirumye, ibi byinyo byawe urabona byaruma. Ese biriya bintu ndi kubona biri kugenda ni ibiki bigendamo? Iyi ngiyi nyine aya ngana bayita amaporogaramu. YouTube. YouTube se ni ibiki? Twitter ni ine, wabibonye? Ko nyine ku buryo gikora nyine, uburyo nayangikoresha. Nyine urajya ugifungura. Ubona gutya amaze wandika. gusobanukirwa ko utakirya ushonje. Urandika nyine, numara kwandikamo hazemo abantu mujye ujye urarya unakina na game gutya kankwereke. Kawugira gutya. Ntukande cyane kuko wayimena. Witondere, ntabwo witonde, iki si ikibaho uri kubyondabyonda. Ko bidakunda. Ngaka akadomo wakabonye? Ndabona bikunze. Niko nyine. Ukongera gutya. Nibyo, wanayimenya. Aho wagira ngo uri umunyakigali neza neza. Njye naturutse hanze. Iki kintu rero nigeze nyibona na wa mwana wo kwa Kadefu iri haruguru, nawe agifite. Uzi ko wari umaze nako ntabwo wari uzi kugikoresha. Reka da, nakibonanye uwo mwana wo kwa Njye rero Kadefu agifite. nsigaye mvuga n'Igishinwa. Gutya ubu ngubu mvuye hanze, nari ndi kujya mvuga mu nyamunya. Ubu mu hano nabwo hano ushobora kujyamo ugasoma ukiga. N'indani ukanini. Iyi ni banki garafure, iyi ni banki. Banke gute? Iyi ni banki, baguhereza amafaranga. Najya bakita ngo iki? Telefone. Tiriburifone. Telefone. Telefone. Oya, vuga witonze, telefone. Telefone. Gutya. Telefone. Ubundi mu ijambo ry'Icyongereza babivuga witonze. Bakavuga ngo iki? Telefone. Telefone. Samsung. Samunasa. Ngaho mbwira, urayafite se? Ikibazo rero amafaranga yanjye, urabona nk'ubu gutya nari ndi kwahira. None se ubundi ushaka angahe? Andi gushakamo Ariko nyine 5000. nizera ko najya mvugana n'abavandimwe bari i Kigali. Urabona. Reba n'ijisho ubu baruzi, urababona, dore ni gutya. Nkabona umuntu wagiye i Kigali, uzi ko kujya i Kigali yagiye n'imodoka ariko. Yesu we, uramubona, naona maso maso. Ku maso mukabonana. Ku maso mukabonana vis-à-vis. Umunyakigali koko. Ndayabona. Ese ni ibiki? Ubu ni ubukire, ubukungu, diyama. Tuba twitatse, ni ukuvuga ngo aho tugeze hose tugasonza, tugurisha ibyacu tukagura. Ariko uri kunca mu jisho. Oya, ni kuguca mu jisho se ubonye mpingukiranyije? Ndavuga uburyo ndi kujya mbona ari ahantu nkuzi. Zihehe? Ndi kujya mbona usa na wa mwana wo kwa wa mwana wo kwa iri haruguru kwa Kwa runaka? Oya, hari umwana musa neza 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 neza. Uzabaze n'inyoni, njyewe nta muntu dusana n'umuntu dufitanye ifoto, ahubwo wibeshya nimero wowe, ahubwo mbwira amafaranga. Mbwira, ubwo rero namaze kumenya ukuntu gikora, ko uhamagara. Ugahamagara n'umuntu uri i Kigali mukavugana. Nshaka kujya uhamagara ufite umuryango harya ngo uri gushaka angahe? 5. 5000. 5 ku muzigo wanjye mba nizaniye nawe ukuye zamani. Reka nkubwire rero, njyewe nanga kubona amafaranga nuko mba nagurishije agatumba, kandi nuko nako nari ndi kukahirira. Ubwo mfite agahene niko wenda niko nahita ko njyana ku isoko kuwa gatandatu, sibyo? Pesa vuba menya yangu. Cyangwa uze kuza nimugoroba, hari umuntu nzi bunguze amafaranga. Uze kuza nimugoroba kuko nshaka kuvugisha umuhungu uri i Kigali tukavugana. Ajya mu rugo se yaraye? Iwami. Noneho njye ndaza kukureba, ntumbeshe. Oya, gusa Nakurogesha, nakurogesha. Njyewe banyita umujanja wibye. Witonde, genda. Ngapfa neza. Genda uvugane n'umuhungu wawe, ndaza kureba Shyiramo amafaranga. nimero, shyiramo nimero tuvugane. Wowe urabigenza kwa kundi, ubundi uhamagare gutya. Nibyo, ubundi uhamagare ugende uvugisha umugabo, umuhungu wawe. Ubu gutya turumvikana. Ihute ugire vuba, ushake amafaranga ugurisha ingurube n'amakwavu. Umusaza byikitira, ihute vye, ugire vuba. Turaza kubona. Ndayakeneye. Uze kuza nimugoroba, hari umuntu uri buyambuze. Ndayakeneye. Aravuze koko. Aro. Uri kunyumva? Iyi ni njyewe. Ni njyewe. Mwana wa, nukuri kw'Imana ntabwo nzi ko tuzongera kubonana. Yo Mana ishimwe. None se twari turi aho, ni ukuri kw'Imana. Ahubwo se mwebwe Kigali biragenda, mwana wa? Murajyana, nzi ko wapfuye. Yo. Telefone mbuye na wa mwana. Telefone mbuye na wa mwana wo kwa umwe nawe wabaga i Kigali. Noneho yaje afite ibinuza by'ibiziriko mu izosi bibirenda kuri ca. Yo numvishe yanyeretse uburyo babikoresha. Iyi ni nawe ukumpamagariye. Mubona kuri YouTube. YouTube. N'inzara nari mfite. None se ubwo uza none nitubonana kuri YouTube, se ubwo mwana wawe bizagenda gute? Yanambwiye ngo harimo ngo niba ari ugutwita, ngo hakabamo ngo na Facebook ngo none se mwana wa, nkubaze, ibyo bintu najya mbibona gute nanjye nkarya? Yambwiye ngo da ngo urakoresha ibintu bikaryoha. Ese nkanjye ndashaje, reka sindanabiryaho, mba nyine kurya ku bintu by'amanyamugi. None se iyo Facebook yo bayirya gute, mwana wa? Noneho nizere ko none se nizere ko ariko iyo waswap idasaba urusenda, dore muri ino minsi rwa rusenda n'abateye bararuranduye.